Umeze neza se? Turakomeye cyane. Nari mbakumbuye, nkumbuye mu cyaro. Ako sha murashya, ntabwo mwari gutegura ibiryo? Ariko se Nyambo, waranyibagiwe? Ese muri gutegura ibiryo igihe cyo kurya kigeze? Ni ngombwa ngo tubisange ku meza? Ariko ye. Gusanga ibiryo bihari, ukamenya ko tunabigira. Anti, namwinginze ngo nawe abaretse, arananira burundu. Njyewe ubukwe namwishimiye ku buryo ahubwo numvaga mwari mwampindiye. Mwari mukomeye. Turi aho, turashima Imana ndetse n'abantu. Yego. Imana n'abantu birajyana. Imana ni umuremyi, abantu ni ibiremwa. Yego. Okay, murakoze, karibu mu rugo rwacu, murisanga hano, ntihagire unigwa. Imana. Uru ni urugo rw'abana banjye, namwe muri abana banjye. Nshimishijwe no kubona umukobwa wanjye yagarutse mu rugo. Hako harakenda. Hari icyo wavuga se ku byo nakubwiye? Dore ngaba abana banjye baje hano, niba abashyitsi muri gutumira nguyu ukize ubwonko n'abafiancé y'umukobwa wanjye. Ni ukuvuga ngo Nanjye ndabarebye numva ndabishimiye cyane cyane rwose. Nkaba nabibwiraga nkagira ngo ni ibintu bitari ukuri, none ukuri ndakwiboneye wa mugabo we. Ahubwo reka tubifurize ikaze mu rugo rwacu. Ahubwo akira abashyitsi, bamaze tubaze tubazimanire kuko Ahubwo reka mbazanire agasheri. Nyambo. Nzi ngo Mwana we, hari umugabo. Mwari murahari? Turakomeye cyane. Natwe turashima Imana rwose. Ah, numva mu Kinyarwanda nta muntu ujya kwa sebukwe. Oya, ni ikaze. Ntankoresha. Erega buri umukwe n'umwana nk'abandi. Baye umwana kandi. Murisanga. Akira. Nta Umutware. miziro tugira. Papa rwose. Ni ugupfa. Mu Kinyarwanda kurya kwa sobukwe ngo kirazira. Ndashaka ko nyiri ku buryo cyazajya kugaburira. Cyane rwose. Ubwo nimba ari ibyo rero, yarareye byinshi kuko n'ubundi. Yarore ndebereho. Akoze ishuri. Data ubwo aravuze ngo arashaka ko nsanzwe njya nihishira, akazaza kudusura agasanga. Ariko njyewe n'umwana w'umusore ndamukunze rwose. Bwa none ko. Mwari murahari? Turaho, turakomeye rwose. Natwe turashima Imana, dore tugiye kubyara hungu nako turateganya kuzabyara hungu na kobwa. Ari ibyo. N'impanga zaziramo. Impanga zije byagorana. Yego. Mushyirira bajya baguha amafaranga ya hano yariye. Umugabo n'uwariye ko amenya n'uburyo bihaha. Iyo umugabo ngo wahashye, urya ni nawe uhaha. Niwe umenya no guhaha. Murakoze, murakoze rwose. Mwana wanjye yarakoze n'umwana amaboko yombi. Muryoherwe kandi. Twari twasenze ariko pe. Reka nawe ashyireho ake. Kumara kugira umukwe w'umukristo ni byiza. Amen. Yakunda gusenga. Biragaragara. Ahubwo arabigwamo. Yeah. Amen. Amen. Imana yarambwiye ngo bon appétit. Muryoherwe rwose, muryoherwe cyane. Mbega amashyuha! Ubu uko ndye. Muryoherwe rwose. Ntabwo kizira. Oya, ntabwo kizira kiri iwacu. Sawa ko. No cyazira kandi kizira yakoye kirazira mu Rwanda. Ahubwo umuhe n'agasenda niba karya. Agasenda aragomba kukarya. Nk'urusenda. Pfa kumpa. Ako si wowe, ibintu byose nipfa kuma. Ni imvugo z'abubu, ntateguranye. N'ubu. Uruwabu uruwu. N'ubu. Gerageza wa mwana Use we. Karibu ku meza. Ikinyarwanda Waretse se ibi kiragoye. ngibi nkabiguhereza njye? Oya, murye, murye, murye. Oya. Twe turarya, turafite. Nimurye, nta kibazo n'uko. Rero namwe nimwaruye mu Reka abashyitsi bararya. Karibu. Karibu ku None meza. ushaka ko mwana wawe uri umugabo wanjye. Amenye. Ukuntu ahita yitetesha. Abizi ko njye nkunda Turashaka kwitetesha. Abizi ko nkunda gufungura, ntabwo wamenya ibiri hasi. Kanikiriyeho rero. Karame. Komera, komera kuro. Mukomere, mukomere. Komera. Bamwita Yohana. Yewe. Claude ntabwo ari Yewe. Yitwa Yohana. Ariko nawe warugenekereje. Ndaho ndakomeye. N'ibijumba. Rwose. Mubaheruka ryarize. Yaciye iminsi. Niyo mpamvu twabibateguriye. Twabahaye ibyo mutajya Twebwe n'ibyo i Kigali ntabwo biryoha nk'ibi ngibi. Ibyo nta n'ibyo biryoha cyane biba bifite ifu. Oya ndabona bisa nk'ibihonze. Kera ntibakwa mukecuru ngo bajye babihonjesha. Kutari mu kurya cyane kandi nkeneye w'ingu. Oya ndarya wigira ikibazo. Isanzure wumve ko hano ari mu rugo nta kibazo. Ntabibonye rwose n'iby'imbere ndaza kubitera si ukwisanzura. Oya mubanze mu Betty. Jana agasahani mwana. Betty? Betty yarakuze. Urabona ku mafoto kandi koko. Muryoherwe. Ko Betty. Urabona urakomeye. Uramwibuka umunsi uza akamena amabanga se? Ajya yamena se? Betty nawe ntabwo ujya wihishira rwose. Ntabyo yari azi tumurenganya. Ese ndashaka kugusaba favor. Favor? Yego. Yego ni iki? Kuri inshuro ndi serious. Agenze bite? Urabona wowe na Ejide mumeze neza. Mumeranye neza kandi rwose nanjye nabigizemo uruhare rukomeye kugira ngo mube mumeze neza. None rero nanjye ndashaka ngo sinzi ukuntu ugiye kubigenza. Ugenda umbwire Yves nyine umubuze Jojo. Sijya ko Yves agomba gukundana na Jojo. Umva kandi uratangiye. Nta muntu n'umwe nshaka kwitambika hagati y'urukundo rwa Jojo ngo none ngo nawe ngo ngire gute. Iki? Nta muntu n'umwe nshaka kwitambika hagati y'urukundo rwa Jojo na Yves. Gusa ubwo uri kuvuga utagira ngo nakubwiye kuri ugira ngo hari iyindi mpamvu. Nta rwango nari mufitiye nuko ntashaka ko hari uyitambika hagati y'urukundo rwa Yves na Jojo. Utwo tugambo se uri kuvuga ni utwiye. Nanjye naragufashije nawe ugomba kumfasha. Ubimenye ko ari ukwishyura. Ako isi, kuki wumva wahora umeze neza wenyine, kuki wumva njye ntadashobora kumera neza? Uzi ubwo kuki wowe wumva ushaka kubangamira Yves na Jojo? Umva ubwenge buke bwawe. Erega Yves niwe mutuzo wanjye. Ntamufite nta gutuza mba mfite. Ako sha abantu murikunda. Njye ngufashije ibibazo byawe, none umva wowe mu byanjye nta kintu kimwe wamfasha. Neza ubwo urumva njye nagufasha. Kandi ku bintu ushoboye. Icyambere ni njye muntu wakurwanyije nkubwira ko ntakeneye uwitambika hagati ya Yves na Jojo. Nemera kwigira umugore we, nemera kwigira iki kandi ndi mushiki we. Ibyo byose urabizi. Nyine ibyo nshuro ya mbere ukuntu wandwanyije cyagiye ndashaka n'akariko nakundwanirira kuri iyi nshuro. Ukuntu wandwanyije kiragiye ndashaka ko ari nakundwanirira kuri iyi nshuro. Erega sha nanjye nkunda Yves. Ibaze ko umusha wose nirirwa ntura abantu nubona gutuye ari ukubera nafite amahoro kuba nafite Yves. Sinzi ko byashoboka. Uzi bigomba gushoboka. Nibidashoboka rero amabanga yawe yose mfite ndayashyira hanze. Kuki? Hari ubwo kurya gake byemewe ra? Oya. Gusa baretse umwana akisanzura. Nisanzure. Umufasha ari kumbangamira. Nta kibazo na kimwe twagombye kujya muri runo rugo. Ni kubangamira rwose. Ngombye gake kandi bamwe mwisanzure. Ega urumva? Ubundi umukwe mwiza ni uwiyerekana uko ari. Yego. Bakagushima cyangwa bakakugaya. Ndabesha databuja. Ariko hari umuntu wangaye umuntu ngo yari. Si ukoze. Oya ari nacyo cyica abana b'iki gihe. Cyane ko binaryoshye. Wumva? Ko nteka. Eshangano yo watetse. Natwe turateka rwose. Biraryoshye cyane. Erega n'umunyarwanda yaravuze ngo usohotse uko ari ntabwo ugayirwa. Numijwe n'ukuntu tuje rwose tukinjira nta no muri aho ibiryo ku meza. Nta no kubanza ngo abantu baruhuke. Ahantu bakira abashyitsi. Donc aho imvura iragwa amasaka mugahinga byose. Umaze gukura mwana. Urakoze amasaka cyane. Wabonye n'ibyo ni ibikomoka ku isuka yacu. Sebeti, no kugasheranga. Saka mutamere umuhungu agashira ngo yinywere. Umukwe wanjye. Umukwe mugushira. Ahubwo hari ikintu bandu ucuguze. Biryo byanze kumanuka. Yaragwa agashira. Ndibaza Mabukwe ko ntawe ndi kubona yaba yagiye. Nari kubivuga hano hepfo rwa muturanyi, umugabo yagiye isafari, umugore yabyaye. Sasa umugore wanjye niwe wamuherekeje kwa muganga. Yari yambwiye ngo nze rwose ngo ntimubabare, nawe ni ibyabaye. Oya, ntacyo, ubwo twungutse undi muturanyi. Ibi nabyo nari nakubwiye, ntabwo nabikubwiye, bari babimbwiye. Bari buke. Nta kundi byari kujya, niyo muturanyi dufite hafi. Kandi musanzwe mubana neza cyane. Kumva ko nta wundi muntu ari kwitabaza usibye wowe. Ntacyo, turaza kubona buriya uko byagenda kose. Karengetse rwose. Aho agashira kararyoshye shawo. Rwose ntera umwana agise. Uretse ko mutamubushera, nanjye niba ari ubushera muri kumora iki? Nyambo muhe. Ntabwo namukunywa ubushera, ubwo se ibyo bihurira? Ntera umwana yisanzure. Bagiye kukuzanira fanta. Fanta n'amata irasetsa ko yisuka. Fanta ite? Nta mugabo unywa fanta hano. Ubushera shiri. Amubushera mwe. Ukuntu kameze neza ariko. Uyu mwana ndamukunda cyane rwose. Wa mwana wararezwe. None se iwabo ntibabunywa, si Abanyarwanda? Aha ni mu rugo. Ni mu rugo. Hano ugiye Urakagira inka kubaga n'abana. Ubu bwo bita ubushera ko bisa bityo. Ubutabera wumve. Somaho wumve. Bya bintu biraryoshye. Urambwiye. Ntabwo uranyura ahantu bahinga amasaka ngo Uko birenze mu amasaka tujya tunywa urayazi? mu mujyi. Urayazi? Aya ni amasaka. Ayo ni Donc ni nk'ifi, ni nk'igikoma cy'inuza. Ibyo ni ibikomoka kuri aya masaka. Icyo ni igikoma gikonje. Igikoma gikonje. Igikoma kirasetsa. Ceceka. Biraryoha. Amavuta aryoshye. Oya, mureka nkwe. Mureke. Umukwe ni wowe rwose. Mureka ahubwo mwongere. Ahubwo mwongere. Namuri ariko. Turakomeye. Gusa na so wa mwana. Imana ishimwe. Ubushera we. Sisi wamuretse akimera natari n'ubundi. Mbo urumva turashima Imana nyine ko mwatwakiriye. Mbese ni umugisha nyine, buriya ntabwo ari ibintu, ntabwo ari bya buri wese kuba yakunda umukobwa ndetse n'umuryango ukamwakira. Ariko buriya iyo wasize amavuta n'Uwiteka, nkeka ko byose inzira zawe zose ziba ziharuye. So rero Imana ibaduhera umugisha kuba mutwakiriye no kuba tubasanze amahoro. Amen. Ndetse nge ku giti cyanjye ndabashimira ko mwabashije kurera ubutabera bw'umufasha wanjye mu hazaza neza. Kugira ngo gufata umwanzuro wo kuza kwerekana iwabo nuko mba nashimye. Ndetse Imana inashimye ko nabo nsanze ari beza nkawe, umutima mwiza, twakiranye urugwiro. Mu magambo make Imana ihabwa icyubahiro. Nta byinshi mfite navuga. Wibuke ko nta kazi ugira uguma aha ngaha ubeshya abantu ngo ugira akazi kandi ntakugira. Ikindi kandi wibuke ko waba uryamanye na Egide. Ibyo byose nutabikora ndabibwira musaza wawe. Gusa wabikora? Ntabikora. Ariko ubundi mbona ute? Ngende igini rigenda. Iyo mbishatse ngo umuntu muzima, ariko rero mbishatse namba n'igini. Ubwo rero urumva ntabwo bishoboka ko njye naguha amahoro nanjye ntayo mfite. Kandi mva nkubwire, ibyo bintu nubyemera, sibyo? We na Egide. Sha nzabakora ikintu cyose mushaka. Nanjye nubona ndi kumwe na Yves nishimye, nta kintu na kimwe ntazabakorera. Ndaza kugerageza. Ntabyo kugerageza, ndabizi neza ko bishoboye. Uko wandwanyije cyagiye ntabwo ubizi. Kugenda ukajya kurwanya Jojo se byakunaniye. Ubwo ndaza kumubwira ndebe ko abyemera. Ese kubyemera usa nkaho utabishaka. Ubu ngubu ntabwo wishimye kuko nanjye nishimye ntabwo byagushimisha. Erega wowe ntabwo ubizi. Uretse ko ariyo mpamvu Yves aba ashaka gukora ubukwe vuba vuba na Jojo nubwo biri kwanga. Ni ukubera si iki? Oya tubyihorere. Gusa ndaza kugerageza. Ikibazo cyawe ni uko umbwira ngo uragerageza. Nase ibintu ushoboye ko icyumva wabigerageza. Ndagerageza nkubwire gute ntabwo mbizi pe, ndagerageza nibikunda ari amahire, nibidakunda kandi wihangane. Naba ntagize, ntaba ntakoze uko nshoboye, ndaba nakoze uko nshoboye. Nibikunda nkamaye, ariko nibidakunda wihangane, ntabwo nzaba ntagize. Wumve ngo rero nta mahoro mfite, nta mfite pe. Nyine ndabyumva ariko se ntabwo mbizi. Ndaza kugerageza gusa nibikunda ntabwo mbizi. Nese undi ko usinziriye mu ntebe bagiye kuryama mu buriri? Aya, hari ibintu ndi kwirebera hano muri telefone, ntabwo nsinziriye. Koko. Komera komera komera. Nyamurariko. Turaba turashima Imana natwe. Nagira ngo banze ngushimire ku magambo tubwiye y'icyubahiro kandi aguheshe nawe icyubahiro. Ni muri urwo rwego ngira ngo nkwereke inshuti zanjye n'abaturanyi turi kumwe hano. Uyu mugabo ni inshuti yanjye yitwa bamwita Yohana. Uyu ni mushiki wanjye, ntekereza ko waba umuzi. Amaze ko yamwumvaga. Uyu ni umukobwa wanjye. We baraziranye. Uyu ndamuzi. Okay. Yohana rero. Karame karame. Namwe bavandimwe turi kumwe hano. Nagira ngo mumfashe gushimira uno mugabo. Mushimire cyane. Nta mpundu di, nta mpundu. Murekeraho mwakoze zatashye. Uyu mugabo ureba ugiye kuba umukwe wacu muri uru rugo, ngenda mufata nk'umukwe kandi nkamufata nk'umwana wanjye w'ingirakamaro. Yohana nkubwiye ibintu yakoze, usibye ngo kuvuga ngo Imana yonyine imumpera imigisha kandi imuhe n'ingufu cyane, mukomeze yarakoze. Uyu mwana wanjye ikibazo yahuye nacyo mwaracyumvishije, ariko uyu mugabo niwe wamufashije kumuvuriza umwana wari wararwaye umutima kugeza igihe umwana bamubaze agakira kubera uyu nguyu. Si ibyo gusa, Yohana karame karame, urazi ikibazo nari mfite hano, bashaka kugurisha ino nzu yanjye kubera amafaranga mfite. Twajyaga tubiganira, nagiye kumva numva banki irambwira ngo nta deni nyifitiye. Ndibaza Imana yakoze iki kugira ngo ibi bintu bike? Ninde wabikoze? Nawe wewe n'uwari we. Gusa nahora agashimira Imana, warakoze warakoze. Imana uzamfashe unyereke umuntu wafashije kuri iki kibazo. Si Yohana naje kubikora uyu muhungu wabikoze. Gushimira cyane. Ahantu koko utamwakira nk'umwami muri uru rugo ni turamwakiriye cyane rwose. Muvana mwana wanjye, uri umwana wanjye cyane, uri umwana wanjye kandi cyane, ubyumve ko uri umwana Imana cyane rwose. Wisanzure wumve ko uri mu rugo rwanyu iwanyu, ntuvuge ngo ni kwa data bukwe, unyumva ko uri umwana mu rugo kandi warakoze cyane. Imana iguhembe izagusubize nawe wakuye ibyo wakuye. Kuko yo umuntu agushimye niwe wabaga gushima ugize Imana iba yaguhebye. Wagira gutyo ukumva nibo baramwemeye bati atakira Imana ikakuvumbura ko uzabyara abana 9 kandi bakomeye. Umwana wanjye rero nawe ureba uko ntabwo nubwo muguhaye byo kuvuga ngo mugize nk'itungo ryawe. Uyu ni umwana wanjye nkunda cyane. Nawe uzamufate nk'umwana wanjye nguhaye kandi ukunda cyane. Oya papa humura rwose ntabwo yamfata neza, ndamwizeye. Ubu ukuri nk'umuntu urabona ndakubona nk'intwari. Kuko nakaye ntari nakubwiye nguyu ni ingabo y'igihugu. Ni afande, uru rugo ruraremereye rumeze rutya, rurarinzwe cyane. Kongera nabyumvise afande mwiza, urakoze ibintu bingana kuriya byose, kateterura umwana akamuvana hariya akamuvuza akakwishyura ideni. Afande mwiza cyane. Urukundo buriya, urukundo na forumire rugira, forumire mu Kinyarwanda buriya biraje kugorana buriya. Forumire ni nk'iki? Na foromu iriya ibumba amatafari bigira. Urukumva rero rugukoresha ibyo utateganyaga, mbese iyo ukunze bajya bavuga ngo umutima ukunda ntacyo Nta giciro wawuha. Rero umukobwa wanjye ndamukunda bya nyabyo kandi bitarimo uburyarya, ndetse nishimiye ko buriya ukuntu ukunda umuntu ariko utishimiye umuryango we cyangwa se n'iki, ariko njyewe nishimiye umuryango wanyu ndetse n'umubyeyi nubwo atabashe kuba ahari nawe namwishimiye nimubona, nawe yaranshimye twarahuye. Rero n'umugisha kubagira, ni umugisha no kuba afite uzagera ngufashe. Ntabwo ndamuguha buretse warabyaye muze, warabyaye nanjye mbonye umukwe. Amen. Nifuzaga ntawe. Kora rwose wari usanzwe uri umwami none bagiye kuguha umwami. Ni ukuri mwera Valence yababuze akantu kazima. Abuze akantu kazima. Nanjye urabizi ntabwo. Uzi se yaje yambusha amahoro ngo ahantu ni heza, ngo ugombe ngo unembereze mu cyaro, ngo njye kubona ngo ibintu byose, ahubwo niba nta kibazo sinabamutembereza mu rutoki yari hepfo akaba areba, kuko ntabwo yataha atahabonye, kandi murabona ko mu kanya tube dutashye. Nta kigoye kirimo. N'atari mu rutoki uhamugeze. Ari mu mirima y'ikawa epfo iyo ngiyo no mu myumbati hose. Byose agomba kubimenya. Arebe no kwibuga aho inka zacu zibyagira. Ntabwo twamaze ibiryo. Mukomeze muryohe. Hari byose. Bon appétit. Merci. Hari icyo basize tugenda hariya he. Mujye tugende tugende mutembere tuzi. Hano tugiraga amajini yacamo akaza kubatera. Gusa amajini avuye hehe? Amajini avuye. Gusa shiri sinabwiye ngo gerageza wigengesere nkareba. Ubutangito. Si ni bikize. Ni ibishokoro ariko. Imishokoro. Ishokoro. Utangiye kugira. Ese imishokoro ariyo mu magufwa y'inka cyangwa ihene ugeze mu. Ni ibishokoro nanga ari imishokoro. Ibishokoro. Nanga ari imishokoro. Hari ikinyarwanda kirasetsa kuko. Ubu ibintu biba byitiranwa. Shana uda. Wana no mu rutoki. Gaho, ujya usara. Iki se? Ntuzi ko wicaye hasi. Hasi se urabona hano hantu hakwanduza. Icara yewe ntari. Shaka tuganire none se ubundi ibi ngibi ko ari ibintu twakoze twicaramo maze wona biryamagamo n'izuba ryakwitaga. Ubu aha ngaha wajya gufungira utuguni sha bari kukubita buncence. Buncence zo mu cyaro zirasetsa koko. Gwinye? Buncence. Bunjize ni biki? Bunjize ni biki? Kunsutsu. Kunsutsu ni biki? Ibi na ibi. Ibi ni biki? Ibintu. Ibintu si biki? Ibihe bintu? Ibihe bintu? Kwa kuno abana bajya bakina udukoroboyi bagakina iby'abana umwe akaba papa undi akaba mama. Noneho ugasanga barakubaganye. Mbese buncece ni ugukubagana. Bajya gukubaganira aha ngaha bakaza kuryamisha muri nanjye ibi ni biki? Ariko ibi ni biki twicaye? Bino byatsi. Ibishogoshogo. Ibiki? Ibishogoshogwe. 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 Ase nibi nabyize. Ase kubyo namenye n'ibishogoshogwe. Biva mu kuriya ibishyimbo iyo byeze bakabihura bakavanamo ibishyimbo. Guhura n'ibiki? Mana yanjye. Nyine gisobanurira rega nabyo gihe. Ako nawe ujye wideburiya. Nideburiya se kubyo amenye ibishogoshogwe n'ibiguhura. Bakabihura he? Gukubita ibishyimbo bikavamo. Hakaza hagasigara ibishishwa. Jewe nzi ko ibishyimbo babitonora babikubita gute bigashogoshogwa gute bikavamo gute? Asubwa ibishyimbo urumva watonora igishyimbo kimwe kimwe umufuka ukozura w'ibishyimbo. Noneho Kigali baba bari kwigora bajya babikubita. Oyi Kigali se ko baba batonora biriya bibisi kugira babiteke. No rero bo baba barahinze nk'uyu murima wose wuzuye ibishyimbo umva ntabwo babitonora. Bakabireka bikomera mu murima bakabisarura bakabishyira ahantu bakazana ibiti bakabikubita kugira ngo ibishyimbo byumye bivemo ntacyo byaba ko ntibyameneka ko biba byumye. Hanyuma ibishogoshogo bakabikuramo bakabijugunya ibishyimbo bakabigosora bakabishyira mu mufuka. Bakabigosora. Kugosora byo ni gute? Ni ugufata ibishyimbo ukabishyira ku ntara. Inye? Urutaro. Urutaro. Guhura, kubishyira ku ntara, urutaro. Ibishyimbo bijya ku ntara gute? Ntundi hano ko turi si mu ntara hano turi n'ubundi. Aha. Mvuze yewe urutaro rwo kugosora ibishyimbo. Cyane ntabwo napfa kubimenya. Ibaze rero nyine wambwira ngo muhereze iyo ntara. Nkahita nyoberwa intara iyo ari. Intara imera gute? Ni nyine n'urutaro. Nyine ndabigusobanurira. Ntara n'urutaro zo gusobanurira iki muri make? Nyine je nimba abantu mara umwuka nibaze nyine usira gusobanura ngo iki. Ajya ibitoki se bigira amazina? Hari inyamunyu. Inyi? Inyamunyu. Inyamunyu, apana inyamunyu. Inyamunyu. Nicyo barya nyine. Kigira umunyu. Oya, nicyo barya nyine, imbire yo ntayo barya. Imbwire? Indaya barayirya. Ngwangu. Inyi? Shakari barayirya. Oya itonde inginyi. No kubyakira ntabwo nzi ko ari ibintu biri buze kuza kora ku mpande zombi, kuko nanjye ubwanjye ntabwo ndabyakira. Nyine niki bikomeza kuntera ubwoba, nukomeza gutinda ndaza kubivamo n'igende. Ive, I'm pregnant. Ntabwo uri kunyumva neza. Ngo ukina nawe. Ndatwite. Hey. Ha, hey. Eh? Oya. Ntabwo byarangira gutya. Reka njye nawe birangire, ni ibiki bitajya bibihuza? Njye nawe reka tube umukara n'ubururu. Basi. Ntihazagira ahantu twongera guhurira. Ugende ugira amahoro yawe, ikindi. Uriya mwana natwite byibuze uzamwite. Uzamurengera, uzamuha amahirwe yo kugira se. Oya, ukazi kundusha kuko nkakuye mu ikote ryawe. Ibi bisobanura iki? Usigaye ugendana utu ninde mukobwa ufite gahunda yo kujya gupima? Ariko ngaka ari akawe. Ya, ahubwo ikote ntabwo nirukaga kurifura. Kari akawe nkabikamo umbwiye ko utwite nshaka. Wimbeshye ntabwo bishoboka. Kari akanjye gute se? Ukimara kumbwira ko utwite nahise mvuga reka mupime. Gusa bigenda gake gake ndabyibagirwa birarangira. Ntabwo ndoroheje kubeshya. Sibwo nubizi. Njye umuntu utari wizeye ko nkubwiye ko ntwite. Ukuntu ibyo yambwiye bishobora kuba ari byo. Uriya mukobwa ntabwo yatwite. Kwanza ntiwongere kumuhamagara. Ivi, rekeraho. Ibyawe n'inda yawe n'umugore wawe byose nabyumvishe. Nta soni. Igitangaza cy'umuhungu ugeze aho utekereza gukuramo inda. Ariko narumye. Soni Ivi. Iyo bikigoryi. Ubona na yatwita. Afite ubwenge bwinshi ntabwo yatwita. Ivi, ukuntu yarakubwiye wanze ko bite byawe. Nana, tugomba kujya kwa muganga tukamenya buri kimwe cyose niba utari kumbeshya. Ntabwo uzi ko igitoki cyitwa indaya? Bakakirya? Higo. Kumwe umuntu arya indaya n'ubundi. Apane. Tangiye kuzana uburaya mu bitoki. Oya, ntuzi ubwo umbwira kuntu nyine igitoki cyitwa indaya bakakirya. Ubwo abantu muraza kungaburira indaya ngo ni mama ngaburira indaya. Ibaze yego. Nkungu wangu. Ubu bwa mbere ngeze kwa data bwo bangaburira indaya. Ase ndakubwiye ko turi kugaburira indaya. Ntuzi sinuba ngo indaya barayirya. Barayirya ariko ntabwo ariyo turi buguhereza. Nyine impamvu bayise indaya. Umuntu wagiteye yari indaya. Oya, utera nyine insina nk'iyi ngiyi. Noneho ugasanga yabyaye utwana twinshi. Ubwo mbese iraraya. Nta kabeshyo. Nta kabeshyo. Bwana ari igitoki cy'ikiraya, sibyo? Niyo mpamvu igira utugambo twinshi uzibona ibyo atari byirire. Rekera amagambo. Imbire rero ni igitoki. Imbire. Imbire. Mama mbire. Ni igitoki cyo ntago bakirya nyine. Cyo barakireka kigakomera kikera nyine. Barangiza bakazagitara bakabisorora ari byinshi bakabitaramo imineke bakengamo umutobe, nibyo biva mu mutobe. Imbiri. Nibyo biva mu mutobe urwagwa. Okay. Ibintu nk'ibyo. Akaba miyenzi yo ni iyi. Miyenzi ngiyi zitiye urugo. Iyo ndayizi. Yandi iva ku nturusu. Iyo ndayizi ntago niko kantu nanjye nzi wenda. Iva kuki? Ku nturusu. Ku nturusu, imiyenzi iva ku nturusu. Ibitoki nimba. Nisi nuzu zihure n'imiyenzi. Nta kintu cyanjye ujya wemera. Urajyana emera ibintu bitari byo se ahubwo. Turitonde. Umuntu urya ibigenze bite? Kumva hasi bitangiye kugorana. Ni iki kigezeyo? Aje ntabwo bakuroze. Sheri, ahantu wanyicaje ubwo habaye ari ikintu kinjiye mu ntoryi ubwo byagenda bite? Ibaze ngiye nunamye kwa data buko. Ni igiki se? Kararumye n'ukuri. We! Sheri nta nozi ziri hano nawe wikabye. Nta kikandumye. Ese ubwo inozi yabiciye he? Utazirwa sheri. Timbabarira rwose. Aje nk'ubwo sobuka kubonye uri gushaka. None se karurume ngo data buko. Sheri toka haguruka. Karuciye. Muranseka. Sheri wagira guseka. Uransetse koko? Sheri urabeshya. Ukuye iki kuri kubeshya? Na nose bini. Kugataye. Umva ahubwo tugende tujye gutembera ahandi, njye kwereka ibiti bya avoka. Tujye gutembera nkwereka ahantu tuvoma, ariko niriye. Ahantu ukora iki? Njya kuvoma ariko nunanirwe ntabwo ari hano hafi. Nunanirwa kagiye yaje. We, haba hari akandi kageze. Nyam! Nyam! Nyambo! Hasi voka zirimanuka. Wow. How are you? Hey. Meze neza. Imagine iyo wageze kwigisha n'icyongereza. Ngaho ngaho wageze. Ahubwo jye wajya umenya ko ndi uwina ha? Ku buryo umuntu w'umukobwa yurira igiti kingana gutya akagera aho hejuru. Ahubwo ngwino. Inde? Oh. Jyewe unanama y'umunazi wanyu. Kandi uko tuze yambwiye ukuri. Tuze yarambwiye ngo iwanyu ngo abo majini ngo yajya atembera ubu niyakurije. Ugeze aho. Aha. Ako se urumva ari ibintu bya danje. Sheri. Ku buryo umuntu w'umukobwa yakuriye icyo giti nanjye rwanjye nakuriye. None se ndege twakuze twurira ibiti twayakumanura. Mwakuzuza imyaka ishize utarurira icyo giti ubwo wongeye guturira gutya. Ako nyine nimenya ko nakuze nyurira mpaka kugeza nje Kigali. Ahubwo si wakaje. Njyewe? Ukonye akuzi kuganira. Na sheri wawe yicaye mu giti nk'uwicaye hano nicaye hano. Ukuntu byabiri romantique. Mayimuna ziri kutwumva. Inyi? Zisa gute? Inyi? Ukuntu zi Mayimuna. Mayimuna? Nyabingi. Nyabingi se ziri he? Ese Jose yamwe ngwanyo babazanya bingi. Ako Nyabingi twebwe turaruka. Arambwira ko wacyuriye itese. Kandagira hari. Aka kanya tumanutse minukiye gato ndi kukwereka iriya misozi kumva ko nakunze usurira icyo giti gutya. Cyane rwose. Ahubwo nutinda urasanga ngeze hariya ruguru. Sha, nupfa ntacyo tuzagusingura. Asisha uwaje. Cyangwa cyangwa ko upfuye nabona undi mushe. Namubona wihuse. Baba bahari bandage basigaye bameze nk'amabisi. Shari nuko uvuze. Ugera usitara gato uhita umugwaho. Sho nuko uvuze. None wapfanga bagapfakara. Ni yahure. Wiyahure? Wowe ushaka gupfa kangahe? Ko wapfuye kera. Sawa. Umuntu w'umukobwa yurira igiti se kumva utarapfuye uhagaze. Ngaho utaha nta ndagusanga mu rugo. Indi utaha. Genda ube ugenda uba usezera mu rugo ndaje dutahe. Indi usezera. Kongeye kurara. Wiki? Ego ugomba kunembeza ibintu byinshi nabonye nazi. Ako warasaze. Bino ngo ni ibi ni biki? Ni imyumbati se? Imyumbati se nayo nyizi nabibonye bajya kugira ngo ni isombe. Hari ibindi nabonye ngo byitwa ikira karaoke. Enyi? Nimba imishubatayi. Iki? Imishubatayi. Izina rya Yesu. No ndashaka ko unyereka ibyobo. Ntabwo uzi icyobo icyo ari cyo. Oya, ja mushrooms nyine. Bya bindi byine barya. Cyaze warisariye. Nese nagutaha? Ende. Nese urarara. Turanywa urwagwa, urubyumva? Wa mutobe bya boro cya gitoki cy'indaya ababyeyi kivamo umutobe. Ni imbire ntago ari indaya. Imbire? Imbire! Mike, mama mbire. Turanywa igitoki, turanywa urwagwa n'umutobe biva kuri mama mbire, urubyumva? Imyumbati taryaho, urubyumva? Njye n'ubugari bwo mu cyaro. Ako ushaka kuva inaha warwaye agakanzu. Ibyo byose bitera agakanzu. Nese urabivangitiranya. Si wageza ngaho. Shiri ni ibintu bisanzwe kurira. Ibyo ngibyo tubyibone se sho urarara kwa sobukwe.